cyane kuri mwe mwese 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 mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Inano akaba ari umwami w'umwana official, of course, nye nkaba ndi umwami muto cyangwa se unyite musaza wabo Siba. So guys nk'ibisanzwe ndagarutse nanone yego. So kuri wowe utarakanda subscribe rero reka manuka ukwibutse gukanda subscribe kugira ngo n'ubutaha uzabone ibirenze simubizi. So guys, ni ukuvuga ngo rero hari indirimbo trendinze ubwo bamamazaga umukandida wa FPR inkotanyi Paul Kagame. So ni ukuvuga ngo rero hari indirimbo trendinze y'umudamu waririmbye ngo Azabatsinda Kagame, murayizi. Uwo mudamu rero bamwita Musengimana Béatha, niwe waririmbye iyo ndirimbo nyine Azabatsinda. Ubungubu nonaha ari mu mashimwe adasanzwe, arishimye bidasanzwe, kubera ko iyo ndirimbo imwe yonyine yamuhinduriye ubuzima. Ni ukuvuga ngo yagiye abonera amashimwe agiye atandukanye, ibiceri bigiye bifatika mu bihe bigiye bitandukanye, ariko kugeza ubungubu noneho yahawe inzu y'agatangaza, yahawe inzu idasanzwe. Ewa, nahawe inzu kabisa, buri wese inzozi zize kuri we. Uriya Musengimana Béatha waririmbye indirimbo nyine Azabatsinda yifashishijwe cyane mu kwamamaza Paul Kagame, umukandida wa FPR inkotanyi mu matora y'umukuru w'igihugu, yahawe inzu idasanzwe nyuma yo gukora iyi ndirimbo ikamamara cyane. Indirimbo yaje mu matwi y'abantu, indirimbo ya trendi nzaba ku mbuga, ni indirimbo nyine yaje ibi ndirimbo tu. So cyane Béatha yaje guhabwa amashimwe agiye atandukanye kugeza ku nzu urumva bagendaga mutamu. Mu kiganiro rero yagiranye n'igihari nayo dukesha amakuru, Béatha yagize ati hari amashimwe menshi agiye atandukanye, ariko kugeza ubu ngubu ishimwe rinini ndi kwishimira ni inzu yuzuye. N'ubu ngubu sindiyumvisha ko iyi nzu ari njye urimo kwitahamo pe, agwa nababeshya. Byandenze inzu nyirimo, inzu iwanamo ndayiserebrera nyine, inzu nyirimo harimo buri kimwe cyose, ariko sindiyumvisha ko inzu ari iyanjye, sindabyakira. Iyi nzu rero yagombaga gutaha ku itariki ku mugaragaro ku itariki ya gatanu Ukwakira 2024, ariko biza gusubikwa bitewe n'uko uyu mugore yari atarabona ibikoresho byo kuyishyiramo. Béatha rero n'itsinda indashyikirwa mu mihigo baririmbana mu buzima bwa buri munsi, baririmbana babyinana, basanzwe batuye mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Nyamiyaga, akagari ka Kidahwe. Rero navuga yuko ari naho uyu mugore yubakiwe iyi nzu. Yagize ati rero kuva ko yakuranye impano yumva yuko mu buzima bwiwe bwa buri munsi kigiye nari mfite impano yo kubyina, kigiye nari mfite impano kuko ndi umwana rwose nari mfite impano yo kubyina. Bituma rero akurira mu matorero agiye atandukanye arimo itorero rya karere ka Kamonyi. Mu gihe rero Musengimana yari amaze kwimurikira mu muri Kigali mu kagari ka Kidahwe, aho yubakiwe iyi nzu, yakomeje rero mu kumurikira cyangwa se ku byita gutera, yakomeje nyine ku navuga yuko ya mpano yari afite yo kubyina, kuzamura impano yiwe aho ngaho yari ari nyine tu atangira gushikisha abafatanya nyine, atangira kugenda gushakisha nyine abafatanya ibikorwa abo bazajya baririmbana. Aho rero bakoranaga mu 2020.